Nyagasani Yesu nabane namwe. Magambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu wazutse abwira ba 11 ati nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Uzemera akabatizwa azakira, utazemera azacibwa. Dore kandi n'ibimenyetso bizaranga abazabemeye. Mu izina ryanjye bazirukana ruhumbi, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, nibagira kandi icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara. Bazaramburira ibiganza ku barwayi bakire. Nuko Nyagasani Yesu amaze kubabwira atyo ajyanwa mu ijuru, maze yicara iburyo bw'Imana. Naho ubu baragenda bajya kwigisha hose. Nyagasani yabibafashagamo, kandi ijambo ryabo akarikomeresha ibimenyetso ryariherekezaga. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ese kuba hari abantu batabeshwaho n'ivanjiri, kuba hari abatabeshwaho n'ivanjiri, tukavuga ko ikosa ari ry'abayigisha. Kristo Yesu akuzwe. Hari abatabeshwaho n'ivanjiri, hari abanze kwakira ivanjiri, hari abadashaka kumva ivanjiri, hari abadashaka guhindurwa n'ivanjiri. Tukavuga ko ikosa ari ry'abayigisha. Ku munsi nk'uyu wa Mutagatifu Mariko, aho twongera kuzirikana kuri ubutumwa Yesu Kristo yahaye intumwa ze ati nimujye mu isi yose mwamamaze inkuru nziza, umuntu yanakwibaza ikindi kibazo kigira ati kiti kuba hari aho inkuru nziza itaragera bivuze iki kuri jye? Nakora iki kugira ngo inkuru nziza imenyekane hose? Ivanjiri imaze imyaka isaga 2000. Hari icyo yaba yarahinduye mu buzima bw'abantu? Cyo ni ikindi kibazo. Ivanjiri imaze imyaka isaga 2000. Hari icyo yaba yarahinduye mu buzima bw'abantu, mu mibereho yabo? Uwo Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ngo muri icyo gihe Yesu wazutse abwira ba 11 ati nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Ni ivanjiri ya Mariko umutwe wa 16, twazirikanye guhera ku murongo wa 15 kugera ku wa 20. Twibuke ko Mariko ari we wa mbere wanditse ivanjiri. Niwe wa mbere, nubwo atari ibanza muri Bibiliya, ariko ivanjiri yanditswe bwa mbere. Imfura mu mavanjiri ni ivanjiri yande? Ivanjiri ya Mariko niyo ngufi, ariko niyo ya mbere yanditswe. Ikindi dukwiye kwibukiranya kuri Mariko ni uko atari intumwa, ntabwo ari mu mubare w'intumwa. Ariko biratangaje kubona umuntu utari mu mubare w'intumwa aba uwa mbere mu kwandika ivanjiri. Ivanjiri twibukiranye ko bisobanura inkuru nziza, Evangelion, inkuru nziza. Ikindi dukwiye kumenya ni uko ngo yari umwigishwa wa Petero. Ngo yari umwigishwa wande? Wa Petero, intumwa, kuko twabyumvise mu isomo rya mbere, mu ibaruwa ya mbere ya Petero umutwe wa 5 twazirikanye. Yegereye Petero, Petero ngo twibukiranye ko yari intumwa yande? Yesu Kristo, ibyo twese turabizi. Yegereye Petero amwiga ingendo, amutega amatwi. Usibye no kumubera umwigishwa, umuntu yanavuga ko ari n'umunyamabanga we. Inyandiko nyinshi za Petero Mariko yazigizemo uruhare, akamenya gushakashaka, akamenya gucukumbura, akamenya kwegeranya ibintu ndetse no kubyandika. Yandika ivanjiri
ujye yagaragaje cyane yanagaragaje Yesu Kristo nk'umunyampuhwe. Twaririmbye muri Zaburi, twaririmbye Zaburi ya 89 tugira tuti, nzaririmba iteka ryose impuhwe z'Uhoraho. Mu kwamamaza ivanjiri, mu kwandika ivanjiri kwe, Mariko yanagaragaje rwose ko Yesu Kristo ari umunyampuhwe kandi yitaye ku buzima bw'abantu, bwabo bwa ruhu, bwaba n'ubw'umubiri, yewe no gukiza uburwayi bw'umubiri. Ivanjiri rero yanditse hari icyo yamariye abantu, yahinduye rwose ubuzima bw'abantu. Ni ko bimeze kubyirengagiza ntabwo byaba ari ukuri. Kuba twicaye ahangaha muri Kiliziya, kuba hari n'ababasha kudukurikira mu bundi buryo, ni uko ivanjiri hari icyo yahinduye mu buzima bw'abantu. Ndamya ntashidikanya ko mutigwa mu bitotsi byanyu muje kwitemberera. Ntabwo mwaje mu kamarshi, ntimwaje muri concert, ntimwaje muri restaurant gufata breakfast. Mwaje kwakira inkuru nziza, mwaje kuganiriza, mwaje gutaramana na Nyagasani, kubera ko hari ikivanjiri yahinduye ku buzima bwanyu, kubera ko hari ikivanjiri yahinduye ku buzima bwacu. Ivanjiri yahinduye byinshi, haba ku buzima bwa roho yahinduye byinshi. N'ikimenyamenye hari imbaga itabarika yageze mu ihirwe ry'ijuru. Hari abantu benshi babatizwa, hari abahabwa amasakramenti, hari abagerageza gukora ibikorwa by'urukundo kubera inkuru nziza. Yahinduye byinshi ku buryo hari n'abahisemo kwitangira iyo vanjiri, bagasiga ibihugu byabo, bagasiga imiryango yabo, bagasiga ababyeyi babo, bakajya kwamamaza inkuru nziza hirya no hino ku isi. Hari igihe dutekereza bavuye hanze bazi iwacu, ariko hari n'abanyarwanda benshi baretse igihugu cyabo bakareka imiryango yabo bakajya kwamamaza inkuru nziza. Barahari bamamaza inkuru nziza mu Burayi, muri Aziya, muri Amerika, muri Australia, muri Rusiya n'ahandi henshi, kubera ko hari inkuru nziza, hari ijambo ry'Imana ryakoze mu buzima bwabo. Dushimire Nyagasani rero wabishatse utyo, akemera ko ijambo ry'Imana riduhindura, ritugira abandi bantu, ritugira aba Kristo. Kubera ijambo twakiriye tukinjira mu muryango w'abana b'Imana ari wo Kiliziya, tubikesha ndetse n'abatisimu twahawe. Ijambo ry'Imana ryatumye ubujiji bugabanuka. Muri abo bitangiye inkuru nziza harimo n'abashinze amashuri. Muri twebwe, muri mwebwe harimo abize mu bigo by'abihaye Imana. Siko bimeze, ni bande? Nanjye ndimo. Ntabwo muri bake rero. Kristo Yesu akuzwe. Abo bemeye ivanjiri bakavuga bati twitangiye kurera abana b'Imana ku buntu nta kiguzi, tugirira ingoma y'Imana. Ivanjiri yatumye habaho amasantere de sante, habaho amavuriro. Muti na kera byabagaho ariko byariyongereye. Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi harabitangira kuvura abantu batari buhembwe. Dushimire Nyagasani wabigenje utyo, akaduha iyo kado y'ineza yayo, y'ineza y'ikuntu. Kubera ivanjiri no kuyamamaza, hari n'abemeye kwipfira. Hari abantu benshi bahuye ivanjiri. Kuba rero hari abatarayakiriye, hari abatayemera, ikosa si ry'abayigishije, ikosa si ry'abayigisha. Kubitekereza gutyo nanone twaba twibeshye. Yesu Kristo mu ntumwa yarafite intumwa zingahe? 12. Uwamugambaniye yaturutse he? Yaturutse he? None se tuvuge ko Yesu Kristo yatsinzwe mu kwigisha inkuru nziza. Mubishibe hari harimo nawe yatubura imigati.
Kristo yeza kuzwe. Nimba byarabaye kuri Yesu Kristo, ntibitangaje ko byaba kuri Kiliziya, ntibitangaje ko byaba ku mwepiskopi, ntibitangaje ko byaba ku mupadiri, ntibitangaje ko byaba ku mubikira, ntibitangaje ko byaba ku mubyeyi mu rugo. Mubyeyi bashobora kuvuga bati ko asenga kucya abana be babaye ibirara. Umubyeyi se nuko atasenze neza, nuko atatanze urugero rwiza. Oya, ubwigenge bwa muntu butuma ahitamo icyo ashaka. Ngo inzira za muntu n'ebyiri, ni iy'urupfu cyangwa ni iy'ubugingo. Mu ivanjiri naho twumvise amagambo agira ati uzemera akabatizwa azakira. Kristo yeza kuzwe. Utazemera bizagenda bite? Utazemera azacibwa. Ntabwo azacibwa wamwigishije ntiyumvwe. Kristo yeza kuzwe. Hari ukuntu abantu bibeshye. Utazemera, uzemera azagira ubugingo. Nta wakira ivanjiri ku gahato. Yakirwa mu bwigenge, yakirwa ku bushake. None se nyine ko hari abayemeye, Kristo yeza kuzwe. Kandi yenda bigishirijwe hamwe, ni amahitamo. Duhitemo ubuzima rero, duhitemo ivanjiri, kandi tugira uruhare. Tugira uruhare mu kwihamya, mu kuyamamaza kugira ngo ikwire hose. Cyerekana ukuntu ivanjiri itangaje, ushobora no kubona umuntu ukunda misa, ukunda kujya gusenga, ukavuga uti ko asenga kandi agatukana. Hari umuntu wigeze kutubwira ati rero muzajya mubona asenga kandi atukana, nabyo mujye mubishimira Imana. Wasanga kuba atukana bigahagarariraho, ntagire uwo yica, ariko ivanjiri imubwira iti sigaho, rekeraho. Kristo yeza kuzwe. Niyo itatugize beza kurusha uko twari dusanzwe, byibura byo ntashidikanya ko ho nuko igabanya amabi twari gukora. Kristo yeza kuzwe. Niyo tudakoze ibyiza twakagombye gukora, ntibura bibi itubuza gukora bisumbye ibyo dukora cyangwa twagakoze. Kristo yeza kuzwe. Dushimire Nyagasani rero wongera kutwibutsa agaciro ko k'ijambo rye mu buzima bwacu. Petero nawe ati bavandimwe, uko mwamenye ivanjiri, ngaho rero nimubigaragarize mu mibereho yanyu. Nicyo dusabwa, murangwe n'ubwiyoroshye kugira ngo mushobore gufatanya kivandimwe. Byanditswe ngo Imana irwanya abikuza ariko abiyoroshye ikabagirira ubuntu. Ikindi kigaragaza abakiriye ivanjiri ngo barangwa no kwicisha bugufi. Nimwicishe bugufi rero munsi y'ukuboko kw'Imana kuje ubasha, kugira ngo igihe nikigera izabashyire ejuru, mujye muyitura imiruho yanyu kuko ibitaho. Ngo kuko bimeze bite? Hanyuma kandi ikindi dusabwa nk'abakiri ivanjiri ngo ni ukuba maso. Murabe maso, mumenye kwiramira, kuko umwanzi wanyu Sekibi ariho azerera nk'intare itontoma ashaka kuyaconshomera. Nyagasani azi ko mu kwakira ivanjiri harimo n'ibitotezo, harimo n'ibicantege, hari ibyo tubwirwa, hari ibyo dukorerwa. Ijambo ry'Imana riti nimukomere mu kwemera, munanire Sekibi, muzirikane ko n'abavandimwe banyu bari ahandi ku isi bafite nabo bene iyo mibabaro. Kristo yeza kuzwe. Ngo nyamara nimumara kubabazwa igihe kigufiya, Imana nyir'ubuntu bwose iyo yabahamagariye ikuzo rihoraho muri Kristo, izabasubiza imbaraga, ibatera inkunga, ibakomeze kandi bagire indatsimburwa. Niharirwe ububasha uko ibihe bigenda bisimburana iteka. Nyagasani w'umugisha amagambo tumaze kumva yera imbuto mu buzima bwacu, kandi amahoro y'Imana arenze ikitwa ubwenge cyose asendere mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu.